Harya urutubwiye ko ucuruza uduki aho ngaho? Ni ukuvuga ngo curuza, izi ni sinati. Sinati. Sinati? Eh. Sinati bisobanuye iki? Bisobanura umureti. Umureti? Eh. W'imbata, w'inkoko? W'inkoko. Uwo ni umureti? Neza cyane. Nta kindi kintu uvangamo? Uretse ifarini niyo mvangamo. Ubwo none ari nk'umuntu ushaka kwiga uko batunganya, harya ngo bayita? Bazita sinati. Sinati? Eh, sinati z'umureti. Ari nk'umuntu ushaka kwiga nyine ukuntu bazitunganya, ukuntu bazikora nyine, urabizi hari abantu bazikunda nyine mu bo ugenda ucuruza nabo. Yazikora ate? Bifashisha iki mu kuzikora? Mu kuzikorera sinati, ukuntu yazikora rero, aragenda akagura ifarine ye, akagura n'amagi. Mwa mwanya wo gufata ya farine ngo usukemo amazi, upondeshe amazi, sibyo? Ushyiramo ya magi, zigahita ziza zitwa iki? Sinati. Sinati z'umureti w'amagi. Ubwo ufata ifarine n'amagi gusa? Mm. Nta kindi kintu ushyiramo? Nta kindi shyiramo. Ubwo se ifarini yakondwa n'amagi gusa, nta mazi makeya nibura agiyemo? Mm. Amagi gusa? Mm. Ko byagusaba amagi menshi, gukonda ifarini ingana iki? Ni ukuvuga ngo ponda ibiro 3. Ibiro 3? Eh. Bigapondwa n'amagi angana iki? Bikajyamo amagi 25. 25? Mm. Ni ukuvuga nta n'igitonyanga cy'amazi kijyamo? Habe na gato. Urabona twa tuntu twawe ari special. Eh, special ahubwo, original. Nta n'agatunguru se? Agatunguru wapa, ariko nabwo ushaka wagashyiraho, ariko bibaye byiza ntiwakwirirwa ugashyiraho. Ubu ni ukuvuga ngo ku munsi ucuruza nk'indobo zingahe za sinati? Ku munsi ncuruza indobo zanjye ebyiri za senati n'ubunyobwa. Ebyiri z'ubunyobwa n'ebyiri za sinati? Eh, ebyiri z'ubunyobwa nyine. Hano hajyamo ibiro 2 by'ubunyobwa, ngashyiramo na senati ahangaha, izi ndobo ebyiri nyine, izi ndobo ikarangira kuko barazikunda cyane. Ukabasha no gutanga mu itsinda? Eh, bya danger ahubwo. Ni ukuvuga ngo izi ndobo zanjye kuzibura mba nibuze, nta kandi kazi nakora ntibibaho, ntako nashobora. Njya numva se ngo hari ababafata kubera mucuruza nyine muri ubu buryo, mugendana ibicuruzwa bibiri. Eh, barabikora bakadufata bakavuga ko bitemewe, ariko ibi bintu buriya nta n'icyo bitwaye, kuko ibi bintu iminsi mike waba ubivuyemo, nawe ukaba wakodesha ahantu inzu, nawe ukagira ibyo ushyiramo, kuko ibi bintu nta kibazo cyabyo. Ntabwo baragufungaho na rimwe kubera ubwo bucuruzi bwawe? Wapi. Nta n'abayobozi murahura ngo bagire icyo babikubaza? Nta na gito, nabo. None se wowe wumva bivugwa n'abandi? Hmm? Wumva bivugwa n'abandi ko bitemewe cyangwa bazabafunga? Ndetse nko guhura n'abantu b'abaturage nyine, umuturage akavuga ati: "Ibi bintu ntabwo byemewe," nka hehe, nko mu mijyi igiye itandukanye. Eh. Ni ukuvuga ngo iyo umaze kumva ibyo ukora iki? Hmm? Iyo umaze kumva ibyo? Ni ukuvuga ngo kumva ibyo ngibyo, ikintu uhita ukora, uhita wumva ko ibyo nyine kuba babivuze gutya ari byo, nawe ugahita ushakisha buryo ki ukora, ariko ugakora neza, nawe ugashakisha amafaranga, ukagomba kuba wakagombye kugira ikindi kintu ukora. Ubu ni ukwiteza imbere. Eh. Mbese wajya kwiba, wajya gukora iki? Aya nanone ntabwo wajya kwiba. Eh. Uko byaba bimeze kose, gukora ntabwo wabigereranya n'uko wajya kwiba. Eh, baba batubwira ngo twihangire umurimo. Sawa, ubundi ubusanzwe witwa nde mu by'ukuri? Amazina yanjye banyita Iradukunda Alfred. Umaze igihe kingana iki ukora ubu bucuruzi? Ubu bucuruzi mazemwo umwaka bucuruza. Hanyuma se wenda biragenda muri make? Biragenda cyane, nta kibazo. Nk'ubu ngubu ni mu ma saa 9. Ucuruza iki? Ubu mu ma saa 9? Nk'ubu mu ma saa 9 umaze gucuruza ibingana iki mu byo wacuruje? Mu byo nacuruje ubu ngubu mu ma saa 9, ibi ngibi maze gucuruza, iyi ni indobo ya kabiri. Turakubona ni indobo ebyiri. Dusobanurire neza, uze zitandukanya, utwereke iyi ndobo ngo ivamo iki cyangwa iyi bidutandukanyirize. Ni ukuvuga ngo urabona ino ndobo iyi ngiyi, kano kadobo mfite gatoya, kano kadobo kabamwo ubunyobwa, niko nshyiramo ubunyobwa. Ubu kano kadobo ncuruje ibiro bingahe? 4 by'ubunyobwa. Hanyuma iyi yindi, iyi nayo ncuruje kabiri. Hanyuma ngo ibyo bicuruzwa byawe byitwa ngo cyitwa? Sinati z'umureti. Umureti tumenyereye ko ari umureti bateka ku ikarayi, nako ku ipanu. None turabona uyu mureti wawe udasanzwe, ukozwe nk'amandazi cyangwa se ibindi bintu. Ubikora ute? Wabikuye? Ibi bintu njye naricaye ndiga ku giti cyanjye. Naricaye ndiga ku giti cyanjye. Hanyuma? Wize nyine gute wa? 15,000, indobo ebyiri zikavamo amafaranga 30,000. Uvugishije ukuri, ubona ufite iyihe gahunda muri ubu bucuruzi bwawe? Ubucuruzi bwanjye, gahunda mfite dore ni imwe, ni ukuvuga ngo ndagira ngo nanjye nkodeshe ku muhanda, nkodeshe mu nzu, nanjye najyamo nkajya ncuruza, nkarangura ibintu bigiye bitandukanye bimwe na bimwe, nanjye nkivana mu bukene, nkagira aho ngomba kuva, nkagira aho ngera. Wenda ku bantu batumva neza ubucuruzi bwawe, ni iki wababwira nk'urubyiruko rwashyize amaboko mu mufuka? Ni iki warubwira kugira ngo rukwigireho? Ikintu nababwira ni uko banyegera bakaza tukaganira, nkabereka uko bakora ibi ngibi, mwa mwanya wo kugira gute, wo kwirirwa birukanka bajya kwiba, bajya gukubagana, ugasanga ni bande bafashwe nibo. Urabagira Nkabagira inama yo gukora, kandi ibi bintu ni byiza nkora. Hanyuma se wenda waba ufite umuryango? Mfite umuryango, mfite umugore n'umwana. Ibi ni byo bibatunze? Ibi ni byo bidutunze. Kandi nanga na mituweli. Tanga na mituweli. Ubu mu minsi iri imbere ngiye gutanga mituweli, urabona igihe cya mituweli cyageze. Ni iki rero wabwira nk'abakiriya wenda bakugana? Icyo nabwira abakiriya banjye ni uko bakomeza bakanshyigikira, bakankunda, bakigurira ku mureti, ejo nanjye bakansanga ahasobanutse, pana gutya nirirwa ngenda, bakansanga aho nicaye hamwe kandi n'abagiye kure turi kumwe. Wenda hari abajya baguca amazi, wenda bibaza ngo ibyo ni ibiki, wenda batabyumva neza, bavuga ngo ushobora kuba ubikora nabi. Ni ikihe cyizere wabaha wenda ko ubikora neza ndetse ubishyiramo n'isuku? Icyizere nabaha, ibi ngibi nkora, ibi bintu nahoze basobanura ko nshyiramo, ngenda nkagura ifarini, nkagenda nkajya ku ruganda, nkagenda nkagura amagi, mfata ya farine ngashyiramo ya magi. Amagi angana iki? Nshyiramo amagi 25. Hanyuma se wenda tugana ku musozo, ni iki wenda wasaba nka leta? Icyo nasaba leta ni uko yadukorera, yadushyigikira ikaba ituretseho gatoya, tukabasha kugira gute, kugira icyo dukuramo aha ngaha, kuko mwa mwanya wo kugira ngo tujye gusaba cyangwa tujye kwiba usange turimo turagira, ntacyo byari bidutwaye, tubikorana isuku, tukabikora neza, kandi natwe ibyo leta idusaba nibyo turabikunda kandi tukabishyigikira, tukagira ngo tugere gute, natwe tujye dukore ibyo leta idusaba. Ubu ntuba ufite impungenge ko ushobora wenda guhomba? Impungenge zo hari igihe nyine mu kazi bibaho, ariko ntabwo nahomba. Ntabwo si uko ntabwo ukopa? Urakopa, ariko ukagereranya, nta kintu kibaho kidakopa. Ko nshaka ko nanjye nkopa. Ko nshaka ko nkopa. Ibi bisigaye ni ibya nyuma, ahubwo ndagira gute, ndaguha ugure, niba ushaka ko ngukopa ndaguha nta kibazo. Urakoze cyane. Yes. Ngaho usezera abakunzi bawe, ego ubu uri kuganira n'abakiriya bawe. Ibintu byanjye murakoze kubikunda, muzajye muhora muneza imbere, ndabakunda cyane.